Abisirayeli babwira Mose bati none biragenda bite Mose ati dupfa kuba twarahagurukanye nayo muribuka ko Mose ajya guhagurukana n'Abisirayeli yabwiye Imana ngo nutagendana natwe tudukure hano mu buzima bwose uje urahagurukana n'Imana iyo uhuye n'ikibazo Imana irwana ucecetse ziko mutanyumvise di iyo uhuye n'ikibazo Imana irwana wowe ucecetse arababwira ati mureke nje kuyibaza iri kumwe natwe aragenda abwira Imana ati niko kuwavuza amata nkumva ni woke wakubita hubuki nkumva ni salama kubera iki inyanja utayivuze Imana iti inyanja si ikibazo igikuru nico navuganye nawe Abisiraheli barambuka kuko Imana yakoze igitangaza murabizi Mose yarambuye inkoni gusa Imana yohereza umwuka wo mu mazuru burya inkoni siyo yatumye inyanja icikamo kabiri ahubwo umwuka wo mu mazuru y'Imana Mose yarambuye inkoni guca Imana irahumeka Imana ishimwe umusenyi urazamuka amazi yimukira umusenyi uritsindagira habone ku muhanda udakozwe n'abashinwa ibyawe Imana izabikora itabanje gutabaza abantu Abisiraheli barambuka abanyegiputa babiganye bashiriyemo twebwe dufite isezerano niryo rituma tunyuraho abantu bavuze ko tutazanyura niyo abanzi bibeshe ngo baradukurikiye ibiturokoye byo birabica ntabwo munyumvise di iyo abanzi bibwiye ngo baradukurikiye ibiturokoye nibyo bibica manishimwe Abisiraheli bakomeza kugenda bakubitanye n'urugendo rutoroshe baraye indaro batari biteze buri Abisiraheli bahagurutse bazi ko barakora urugendo rw'iminsi 11 ariko bakoze imyaka wowe ushabaza abagenzi wowe ingumba kubyara wowe dukuraho igisebo wowe uturwanirira haleluya turagushimiye kudukuye kuri manu indaro zose twaraye tutari twiteze ntabwo twaziguyemo ahubwo ndagira ngo mbabwire ko nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere Imana idutabara ititaye aho tuvuka Imana idutabara itarebye ku mashuri Imana idutabara itarebye ku butunzi ahubwo igira ubuntu Imana ishimwe munyemerere turambure Bibiliya dusome ijambo turasanga mu gitabo cya Yosua maze iminsi mfite ubutumire bwanyu mushumba yarantumiye mfata umwanya ndasenga iri jambo rero niry'Imana impaye ngo nkuzanire wowe wagize umugisha ugaterana muri aya materaniro iri jambo rikugirira umumaro kuko ni wowe riziye turebe kundi ahubwo ni wowe dusome mu gitabo cya Yosua ibice bitanu umurongo ageze ibice bitanu murongo wa 13 aravuze ngo Yosua ibice bitanu murongo wa 13 hari ijambo rivuze ngo marayika abonekera Yosua aravuze ngo nuko Yosua yerekeye i Yeriko yubura amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki Yosua aramwegera aramubaza ati mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babisha bacu 14 aramubwira ati oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba Yosua yikubita hasi yubamye aramuramya
aramubaza ati mutware ngiyewe umugaragu wawe untegetse iki mwakire neze ijambo ry'Imana cyaka ko dusubira kuyu murongo wa 14 ayao 14 ayao gusa haravuze ngo aramubwira ati oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba amen Yesu ashimwe kuzaniye ijambo Imana ishize ku mutima rivuze ngo Imana iguhaye marayika uziko mutanyumvise mu bibazo ufite mu buzima bwa buri munsi aho uri gushaka inzira ukayibura Imana iguhaye marayika aha abantu bamaze kurambirwa ibibazo byawe aha abantu bavuga ngo nguri yaratambutse bamaze kumenya imyenda ukunda kwambara bazi ikigo cy'amashuri wizeho bazi inzu ukodesheje bazi imyaka umaze mu ikode Imana iravuze ngo bo badahari iguhaye marayika aba ntabwo bari babyumva neza nari mvuze ngo ititaye ku mashuri aho wigiye gardien aho wakomereje primaire abarambiwe ibibazo byawe bagihari abazi sogokuru na sogokuruza wawe bagihari Imana iravuze ngo ico si ikibazo ikuzaniye marayika inyamara ndafashijwe Burya nta muntu umenye ubuzima bw'undi uretse yakumenye itarakurema Iherutse kumanuka na Ezekiyeli imujyana mu kibaya cyari cyuzuye amagufa ibwira Ezekiyeli ngo Ezekiye witegereje neza uri kubona iki Ezekiyeli ati rero nje ndi kubona ari amagufa Hawe atis aya yabasha kubaho Ezekiyeli nawe yari umuhanga yari umuhanuzi ukuze yari umuhanuzi uvuga ruko ivuze arangije areba magufa azamura imbaraga z'Imana yacu asanga magufa ntiyategeka irema magufa Asanga Imana ituma umuntu abyara baravuze ngo byararangiye Asanga Imana ikura umuntu mu cyaro ikamutuza mu mugi isa na sekuru na sekuruza na shangazi na batarahatuye Ezekiyeli yibuka ko Imana irindira umuntu mu nzu marisho ze zikarara zizenguruka ikazi azitope ngo ntizije mu mazuru aravuga ngo ni wowe ubizi habati nje sinabimenya aya magufa abaye magufa mbigize mw'uruhare habati sinabimenya nzige aya magufa abere aya magufa Ni wowe ubizi kuko ni wowe uzi kuremwa kwaya magufa. Umuntu yigukanga ntabyazi. Bizwi ni yaguhanze. Kwisine amaze kuyigirira icizere dore ko ikunda icubahiro. Iramubwira ngo ngaho rero yahanurire. Ubwo ngiriye icizere ngiye kugukoresha. Mureke mbabwire. Ndashimira Imana. Ihagarara kubahanuzi amen burya ntabwo dutanga ibyo dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe ntabwo akakana umukumbise we ntabwo dutanga ibyo dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe ntabwo nashobora kuguha inzu kuko inzu ntambaraga mfite zo kuyubaka ariko narayisigiwe iramubwira ngo ngaho hanura
Ezekiel ati sasa wa santi vure madongo ndibaza. Yemwe mwa magufa mwe. Magufa gati pereza. Igufa ry'umugore riti karame. Hari na yarari kwitaba ngo ye. Bitewe nahavuka. Kuzani ijambo rivuze ngo muri uyu mugoroba Imani kuzaniye marayika. Aba na Abisiraheli ubwoko bwatoranijwe bavuzweho n'Imana ariko ntibyatuma batanyura mu nzira ikakaye kuba twaravuganye n'Imana ntibikuyeho ko tugeragezwa icyiza cyo kuvugana n'Imana twe no ku munsi mubi turakomera kubera iki ibikomeye ntibikuraho umugambi no muri byo umugambi urakomeza muranyumvise Abisiraheli bahuye n'ibikomeye cyane ko umuntu wese buryo uzakomera Imana imukisha ahantu hakomeye Ntabwo Imana ishobora gukoresha umusevire. Burya izagukoresha iragutegura. Kandi burya Imana ikoresha umuntu bitewe n'uko yize. Iyiguhamagaye igukoresha bitewe n'uko wize. Ntabwo Imana yakubaza ibyo utize. Ahubwo eladenos igukoresha inyuze mu byo wize burya nico cyatumye ikoresha Mose inyuze mu bukonikoni nuko Mose yari yarize amashuri y'ubukonikoni si ton presse na sonen cyo cyatumye mubwira ngo mo iyo nkono ufite ayiterere hasi hinduka inzoka aramubwira ngo rambura ukuboko Mose ati ninjya mani tinti wize ubumajira Mose ati mu byo nizi inzoka ntirimo mani tibuka ubumaji wize dore ko Farawo ari we wakwigishije akakurihira minirva ariko n'ubundi ngiye kugukoresha kugira ngo nshobore Farawo mani shimwe we Mose ati nintarambura ukuboko n'ubundi ninirukiranja reka nihagarareho nk'umuntu wize twaje turabigenza guca sinzi ukuntu ngo yarambuye ukuboko gato akoze ku nzoka ihinduka inkoni ni nacyo cyatumye herutse kubwira Aburahamu ngo sohoka nkwereke imujyana hanze iramubwira ngo reba mu kirere iramubwira ngo reba inyenyeri ngaho zibare uramati ko ntazishobora ra uramati mwibiri tatu 10 ati bisi nabivamo da mani ti wagerageza Aburahamu nawe ngo yari yarize geografe bivuze neza maze nsigenze igifaransa Ubuse ndi muri Malawi ntuzi ko navuze igiceho mu gitondo navugaga ntimwazuka muraho iyi mana ifite ubundi buryo muyihorere buryo irihagije Yesu ashimwe muracyafashwa narindi kugira ngo mbabwire ko Iyi mana inzira zose kunyuzamo ni gihe biri kugutegurira iby'ejo uzakora cyangwa si cejo uzabaco umuntu wese uzakomera Imana imukisha ahantu wakomeye buryo umuntu uzavamwe umuti wo kuvugutirwa abandi bagakira akenshi Imana imutinza mu butayu Abisiraheli rero dufite iminota mike
urugendo bakoze ntabwo ndarutangira ngo ndusoze muri hangana igikuru cyo bari muri Egiputa bababaye bari mu buretwa Imana yahamagaye uwitwa Mose nkuko nabibabwiye aramubwira ngo iramubwira ngo numvise kuniha numvise no gutaka kubwoko bwanje manuwe no kubaruhura ngo mbajyane mu gihugu cy'amata n'ubuki Mose abyumvise aravuga tumva uwite ubwo harimo amata hakabamo n'ubuki Abisiraheli reka nje kubabwira araza asanga bari kurira bari kuririmbiza amaganya umwe ari gutera ati ubwo ugenderera abandi iza tuyembera idusanze ntabwo nkwiye kujaniganyira iby'Imana ikora biradutangaza buri wese ari kuririmba Mose arababwira ati mube murekeho kuririmbiza amaganya Uwiteka yabumvise batuvuze ngo itimo Mose ati ngiye mvuganye nawe bati muvuganiye he Mose ati ari ahijya mu gihuru bati kwa jina na Yesu twari tugize ngo ni no mwihema hari amu iyi mani igiye gutabara umukiranutsi ibyaremwe byose bitiza amatwi bati ngaho tubwire vuba kwivuze Mose ati ravuze ngo idukuye muri iki gihugu itujyanye mu gihugu cy'amata n'ubu mwisere wa mbere tuvuze ngo iki Mose ati ravuze ngo mu gihugu cy'amata ndetse n'ubu umwisiraheli wa mbere ati vure madongo ndibaza kese kose mo ushizemo n'ubuki Mose ati nabwo yabushizemo bikubaza menshi tugende uwananirwa amata ntiyananirwa ubuki abadogiteri benshi babuzanya amata nta wuzanya ubuki ntagere nongera kukubaza ikibazo gahunda ni ukugenda Imana ibahisha inyanja ibahisha Yorodani ibahisha amahangane Yesu we ibahisha Yeriko bahagurukana ibyishimo buri wese ari kuririmba izo gushima Nde turagushima wa mana we kubirenge byawe niho nataba uzikurinda mana mugabo nange ndamwemera uzikurinda ma baba bageze kunyanja bati kwa jina na Yesu turanetarariza turubika turashwanyagura turakubita turahambira turamenagura baje kubona bakabona inyanja ndabwire kuva bati taka taka bakabona bakabona inyanja irushije gusoma bati niko mo Mose ati karame ko washoboye kuvuga amata ukavuga n'ubuki mu byo watubwiki kirimo Mose ati nanje ntabwo yigeze ikimbwira ivuga bike ariko igakora byinshi bati none se ubu biragenda bite Mose ati kimubona si ikibazo iyaduhamagaye ikirusha amaboko haleluya kuzana ijambo rivuze ngo witinye ibikuri imbere n'ibyo itavuze izabikora n'ibyo itakubwiye izagira gute agacu ko guhinduka kakugaragara agacu ko guhinduka kakugaragaraho uri imana yo kwizerwa uri uzahoraho datura imana uri imana yo kwizerwa uri uzahoraho agacu ko guhinduka namba kakugaragaraho oya ntagacu ntagacu ko guhinduka kakugaragaraho agacu ko guhinduka kakugaragaraho ayi nagacu ko guhinduka kakugaragaraho uri imana yo kwizerwa ayi uzahoraho uri imana yo kwizerwa Uri uzahoraho
ushaka tere haleluya mbonye hari inyubako y'igitagangurirwa isenyutse ukumuteye haleluya buri wese byari byiyubatse imbere ye birasenyutse so ilempo isin on this floor mbonye buri wese marayika ari kumwambika ikoti imana irambwiye ngo itumaze imbeho yitwa igihe iyi mbeho yumve ni imbeho yitwa igihe igihe gihinduka umuntu kitamuteguje wowe imana iguhaye ikoti abisirayeli babwira mose bati none biragenda bite mose ati dupfa kuba twarahagurukanye nayo muribuka ko mose ajya guhagurukana n'abisirayeli yabwiye imana ngo nutagendana natwe tudukure hano mu buzima bwose uje urahagurukana n'imana iyo uhuye n'ikibazo imana irwana ucecetse uzi ko mutanyumvise di iyo uhuye n'ikibazo imana irwana wowe ucecetse arababwira ati mureke nje kuyibaza iri kumwe natwe aragenda abwira imana ati niko kuwavuza amata nkumva ni woke wakubitaho ubuki nkumva ni salama kubera iki inyanja utayivuze imana iti inyanja si ikibazo igikuru nicyo navuganye nawe abisiraheli barambuka kuko imana yakoze igitangaza murabizi mose yarambuye inkoni gusa imana yohereza umwuka wo mu mazuru burya inkoni siyo yatumye inyanja icikamo kabiri ahubwo umwuka wo mu mazuru y'imana mose yarambuye inkoni guca imana irahumeka imana ishimwe umusenyi urazamuka amazi yimukira umusenyi uritsindagira haboneka umuhanda udakozwe n'abashinwa ibyawe imana izabikora itabanje gutabaza abantu abisiraheli barambuka abanyegiputa babiganye bashiriyemo twebwe dufite isezerano niryo rituma tunyuraho abantu bavuze ko tutazanyura niyo abanzi bibeshe ngo baradukurikiye ibiturokoye byo birabica ntabwo munyumvise di iyo abanzi bibwiye ngo baradukurikiye ibiturokoye nibyo bibica mana ishimwe abisiraheli bakomeza kugenda bakubitanye n'urugendo rutoroshe baraye indaro batari biteze buriya abisiraheli bahagurutse bazi ko barakora urugendo rw'iminsi 11 ariko bakoze imyaka 40 hanyuma mureke mbabwire abisiraheli baraye indaro batari biteze ko bazarara nawe ugenda uhura n'ibyo utari witeze ariko iyo mwahagurukanye muracyari kumwe nzagaruka kubabwira ku ndaro baraye dufite umwanya ariko igikuru cyo baraye indaro 47 47 rwose nizo baraye bakoze urugendo rw'ibizigu bakajya baragaruka aho bavuye kandi nawe mu buzima bwa buri munsi ugenda uhura nabyo ariko ibyo byose ntibizakuraho icyo imana yakuvuzeho
ubundi Cyclone et Typhus ne diagnose que forme ezi 13 ne bamaze kurariza indwa izindaro 47 Mose muzu ko byagenze Imana iramwica ni nayo yamwishinguriye ni gituro cya Mose Imana iragihisha ihamagara Yosua iramubwira ngo niwe ugiye kuyobora Abisiraheli Yosua banza kugira ubwoba kubera ko yarabonye urupfu Mose apfuye abwira Imana ati ko Mose umwishe urugendo rugikomeza rugikomeje ndindu zayobora Abisiraheli Mose ko yarafite inkoni ukaba ntayo mpaye Mana imubwira ijambo rikomeye iramubwira ngo uko nabanaga na Mose niko nzabana na wikwisuzugura utubaraga twawe duke Imana iduhera ikagukoresha Yosua ati none se Mose ko yarambuye inkoni hejuru y'inyanja tubireba inyanja igacikamo kabiri none inkoni ukaba nayo wayijyanye biragenda bite Imana imubwira ijambo riryoshe iramubwira ngo Yosua we aho muzakandagira hose ndahabahaye mu yandi magambo Mose Imana yamukoreshaga ikoresheje imbaraga zo mu kuboko ihamagaye Yosua ikoresha izo mu kuguru ikoresheza mukuguru ushobora kudahanura nka nyira pasika ariko nawe uko yaguhamagaye izagukoresha subwo mwayikomera amashi ntiwongere kwisuzugura yaguhamagaye iz'amashuri ufite yaguhamagaye iz'aho uvuka yakuzanye mu rusengero izi ko basogokuru wawe ntukuka umutima izagukoresha ishingiye ku cyo yaguhamagariye Yosua ati sinone kumujyanye kare ngiriya yari ko hariya hakurya abanaki ntibari bapfa Imana iramubwira ngo Yosua nyemerera unyumve nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere uzi ko mutanyumvise di Yosua ati uvuze ngo iki Imana iti nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere Yosua ahita abwira Abisirayeli ati mvuganye nayo muzongere munsuzugure mvuganye nayo Yosua ati kandi kuba mvuganye nayo nje sinzakora nk'uko Mose yakoze icyambere Mose yabagendaga imbere nje nzabagenda inyuma Abisirayeli bati nuko Yosua tuzakosa nzamwirenza Yosua ati cya kabiri Mose abayobozaga inkoni ngenda umusirikari nzafata inkota Abisirayeli bati none Yosua ati nyine iki inkota ikora namwe muracumva pa kubinyemera usigenzure niwumva Imana ikwemera ntacyo itagukoresha nubwo baba kubona nkaho utazi kuvuga irisohotse mu kanwa kawe ryose Imana irarigorora ikarishitse kuco yashatse kuvuga uyu murimo ntabwo ari wa nyira pasika n'uwo Imana njye ubu dushobora kuganira sinshobora kukuganiza iminota 30 ariko ndi kubwiriza namara n'umunsi n'ejo nkongera nkavuga n'ejo bundi kubera iki sindi kuvuga ibyanjye hari undi mugabo ndi kuvugira Yesu ashimwe Yosua ati mureke mbabwire icya gatatu bati ngaho vuga vuba haba tumva Mose yajaga kubaza Imana nge ntabwo nzayibaza ahubwo nzaja ndica nje gutanga raporo batuvuze ngo iki Yosua ati njewe nzaja ndakora ibyo ndakora ubundi nje gutanga ipfa kubinyemera uwo wahaye ijambo mana uwo wahaye ijambo mana we ararigira uwo wahaye ijambo mana
uwo wahaye ijambo mana ararigira irambwiye ngo yishiyo ngagi n'imyanda yubatse igikuta marayika arayisenye imana irambwira ngo humura tuzaba nk'uko abanzi bawe bashaka yewe burije dore n'imvura yaturogoye muraho muracyafashwa Yosuwa arababwira ati ngewe nzajya ndakubita nje gutanga raporo bituma abisiraheli bose bitonda wagiraga amagambo akongorera mugenzi we ati imana imbabarira amagambo menshi wagiraga umujinya ati imana imbabarira sinzongera kurakazwa n'ubusa bihana Yosuwa atabajanye mu masengesho iyo iguhamagaye ikwigisha n'uburyo ki uzitwara bageze kuri Yorodani ndabibutsa ko abisiraheli bambutse kabiri
ubwa mbere bambutse inyanja itukura bayobowe na Mose, kabiri bambutse Yorodani bayobowe na Yosuwa. Yosuwa hitabwira abagabo 12 ati mubanze mu mazi, bati ni Yosuwa ubivuze, bakandagiramo. Kwakunda Imana yabwiye Yosuwa ngo aho muzakandagira amazi ya Yorodani ngo yahise ahagarara, kandi cyari igihe kibi, amazi yaruzuraga ngo akarenguka, ariko bakandagijemo ibirenge. Iyahagurukanye nawe izagufasha kunesha. Yosuwa arababwira tumva, abatambyi mutinzemo ibirenge, abandi bose bambuke. Ngo batinzamo ibirenge, abandi bose barambuka. Aka kantu rero nuko dufite umwanya muto, ariko reka nkubwire, iyi Imana igukereje iragutegera. Abatinze muri Yorodani, Imana yabwiye Yosuwa ngo babwire buname buri wese atoragura ibuye. Tuzibaze ngo ni ukubera iki ntuza atabawe njyewe ntaratabarwa? Iyi igukereje iragutegera. Twebwe dukwiye gutinda muri Yorodani. Umva impamvu dutinda muri Yorodani ni ukugira ngo twe dukuremo ibihamya. Aba bantu ntabwo banyumvise we, ni ukugira ngo twe dukuremo ibihamya. Ejo bundi umwana wawe narwara umubwire twihumura, yankishije amarozi nawe ishobora kugukiza. Kubera iki? Dufite ibihamya. Nibabwira umwana wawe ati ntabwo uzashaka, umubwire ngo rati yankoreye ubukwira cyariho. Twa dutinda muri Yorodani kugira ngo dukuremo ibihamya. Satani nzaje ndaje mu butayu namba yibaze, nakubisemwe agakweto keza. Gire Satani ntuzongere kumenyera. Igihe nambariye ubusa ni kera. Ubu ndambaye. Nambaye nabi ntaramenyana na Yesu. Oya, nambaye nabi ntaramenyana na Yesu. Usikanze ku cumweru nayo nambaye. Nari ngiye kuyikubitamo imvura biraguye. Hari umudayimoni witwa no kwambara neza. Mudayimoni witwa gasuzuguro. Yakubise mu ibaze. Umwica ntandi muvuzi. Nzagaruka nkababwireho. Ubusi ba Petero na Yohana, impamvu ikirema cyavuze ngo mumfungurire niki, bari bambaye neza. Aba bagabo ngo bari bambaye amakoti adodeshejwe mu bwoya bw'ingamiya. Kirema kibabanye kirabahita sindongera gusaba ibiceri. Bonye abantu bafite amadolari. Hari umudayimoni witwa no kwambara neza. Uje uraje mu butayu wambaye neza. Ubwira Satani ngo nambaye nabi ntaramenyana n'umugabo uzi kwambika. Muracyafashwa. Haleluya. Ajya murataha sangahe? Muracyafashwa. Ariko rata wo gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero. Nakoze impanuka kuri moto. Kiriya gikapu cyanjye munsi cyacitse. Nakoze impanuka kuri moto. Nikubise hasi ndavuga nti Imana ndakomeretse se. Bandabyutse umumotari ati Mary, nanjye nitaba nk'umusirimu nti karame ati ntabwo ukomeretse ndi woye nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Abarambwiye ngo me ngo ndi kubona urumurokore ngo Imana iguhe imodoka. Nkihagararaho nyine nonese ikakongereza nzari gakeya nzinga I love you. Reka mbabwire, iyi Imana muyigirira icyizere irashoboye. Ni ukuri kw'Imana irashoboye. Namaze ibyumweru bitatu ariko naje ndi kubwira umutware nti reka dukorere Imana. Ni ukuri kw'Imana, mureke dukorere Imana. Abantu babona umukozi w'Imana yururutse mu ndege ukagira ngo ni Imana babonye. Ni ukuri baraje banyakire, mbonye indabo bari kumpa, mbonye ukuntu bari kundirimbira, baradodesheje imipira. Yesu we,
ndavuga ni Yesu we nti ni imitsi yawe ntabwo tuza kuvaho oya tuzigumanira aba muri ubu buzima cyangwa se ugarutse imbere abatabizi bo baravuga bakaruha bakuvaho tukajya hehe ari wowe ufite amagambo amagambo meza y'ubugingo abatabiziho bararira bakaruha bakuvaho tukajya hehe ari wowe amagambo amagambo meza y'ubugingo haleluya guseka byarananiye ahubwo ndarira ndavuga ni Yesu iyi ni imitsi yawe mpita mvuga ndavuga ni ngiye kuvuga aka kajambo bakanshire kuri YouTube habani ndashaka gukorera Imana kayimara umubabaro abahanuzi b'ibinyoma bayitera Imana izi gutabara yemwe babyeyi mwa basore mwe Imana iratabara mwa bakobwa mwe Imana iratabara mwa bagabo mwe Imana iratabara iratabara aho umuntu aragenda akarihira umuntu indege atazi akakurihira itike na visa byose nagiye ku kibuga cy'indege ari igikapu nifite na pasiporo gusa ibindi byose bararangije kuriha kwishura baramamagara bati uzaba muri hoteli cyangwa urumva twakujyana ku mukristo nangije ndababwira nti ndi muri hoteli ntabwo nabona uko nsengera abantu b'imana zanwe no gukora umurimo w'Imana mutegura icyumba cy'amasengesho mbane n'abantu b'Imana haleluya mureke mbabwire iyi Mana izi guhemba nzayikorera satani nashake yiyahuri Imana nzayikorera Imana ifite ibihembo abatinze muri Yorodani bakuyemo ibihamya ngo bagere hakurya Yosuwa ngo abakeba ubwa kabiri aho turahaciye imbere yabo hari Yeriko mbere yuko bagere Yeriko ngo babanje barya ariko Mana Imana iduha imbaraga bitewe n'ikigeragezo kiri imbere ngo niho Imana yabakuye kuri manu irababwira ngo uhereye umunsi ntimuzongera kurya manu ahubwo muzajya murya ibigugu kubera iki imbere yabo hari Yeriko amasengesho uri gusenga uyu munsi nazagufasha guhirika Yeriko ayo uri gusenga batabishaka ukuri kuza umeze nkaho ucitse ku mugozi baguhamagara uti ndaba ndabavugisha uri kubahisha ko waje gusenga kugira ngo wishakire umutekano ndaguhanuriye aya ngaya gufashije guhirika Yeriko Mana idukuye kuri manu Mana igukuye kubiraka Mana igukuye kuja guhaha urutoki rumwe Mana igukuye kuri manu Mana iguhaye kurya ibigugu Manu ntabwo bayihunika Manu ntabwo imara kabiri ariko ibigugu haleluya haleluya abantu bari ibigugu barwana habandi bananiwe abantu bari ibigugu bakirizwa ibyaha biri ndaguhanura Imana iguhaye ibigugu muri karitsiye bamenye kuri kurya ibigugu bizagufasha guhirika Yeriko muvuge ngo amen Yeriko yari imbere ige bari kwitegura Yosuwa ngo agiye kubona abona imbere ye hari umugabo Yosuwa yari umukomando yagendanaga inkota igihe afashe inkota turiya mugabo ngiye kumutera nta mbabazi habati wa mugabo isobanure vuba isobanure
urubomo bacu cyangwa urubomo babisha bacu marayika ngo amubwire ijambo riryoshye ngo aramubwira ngo yanje nonaha imana ikuhe marayika ntawari uhari imana irahamushize ntawari uhari ariko imana irahamushize muri aya masengesho akira marayika abantu bakiriye marayika bahaguruke bakomere imana amashyi marayika zagatunguranye marayika zatunguranye marayika ntabwo yari ahasanzwe wakoraga bikanga wagenda bikanga ariko akira marayika marayika icyo yari ashinzwe ni iki yaravuze ngo njye kuba umugaba w'ingabo z'uwiteka haleluya haleluya amaze kuvugana na Yoshua ni nawe amubwiye uko bazarwana uko bazaritura Yeriko barazenguruka umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu ngo bageze ku munsi wa gatandatu kuko bari bafite amakuru y'uko Yeriko irariduka so igrene santre de taille ngo bagiye kubona babona bitangiye guhera muri fondasiyo abari inyuma bati Yeriko kitari kuhava naho ngo imana ihereye muri fondasiyo ku munsi wa karindwi bavugije amahembe ngo Yeriko ibiraridutse akira marayika mu izina rya Yesu imana abihereye muri fondasiyo ntabwo bazamenya uko bya ariko wanyeganyeza mugenzi wawe ukamubwira ngo ibihereye muri fondasiyo ibihereye muri fondasiyo mureke dusenge twakira marayika wo kudufasha kuri turi Yeriko mana mu izina rya Yesu ese umwami wacu Yesu Kristo wowe ushobaza abagenzi wowe uha ingumba kubyara wowe udukuraho igisebo wowe uturwanirira haleluya turagushimiye ko udukuye kuri manu indaro zose twarahe tutari twiteze ntabwo twaziguyemo ahubwo ukomeje gahunda yo kuturengera na Yeriko iraridutse haleluya hari ibihamya twakuye muri Yorodani udushoboze gukomeza kubirinda haleluya nimwumve uko Imana ivuze umuntu wese waje mu iteraniro nazamura amaboko Imana iravuze ngo itanze ibyabagirira umumaro buri wese Imana ikomeje gushigikira ubushuti afitanye n'Imana abo yemereye ubugingo mukomeze mu busengere burindwe haleluya ibikomenti bizakuraho icyo Imana yabavuzeho no muri byo Imana iriyerekanye ngo ibatabare Imana ikijije abarwayi mbonye inkota iri kugenda itema ibyari byaratwigizeho kadahumeka Mani irambwiye ngo mwakire kunesha abarwayi irabakijije bapfushije ubukwe Imana irabucuje Mani itanze akazi wowe umaranye igihe pasiporo warabuze visa Mani iguhaye visa Mani ikinzira ngo abagenzi batambuke ntabwo ibihe bizabahindura Mani avuze ngo umuntu wese warindiriye mu nzu y'Imana akomeze azamura ibiganza Imana iravuze ngo ibahaye ubugingo buhoraho haso benevose contre de sens Imana iravuze ngo kandi burinzwe n'iri jambo ivuganye namwe iravuze ngo buri wese nahure n'icyo yarari gusaba kandi mwakira imbaraga zibafasha kunesha ibyaha tugukomeye mu mashi Kristo tukuvugirisha impundu urakabyara uragaheka bituzakuvaho none n'iteka ryose amen